Amahoro y'Imana nabane namwe kandi imigisha y'Uwiteka nibaganzeho. Twongeye kubasuhuza rero ni wa munsi, uyu ni umugoroba wa Noheli. Ni umugoroba wa Noheli rero ndi kumwe na Rafiki kugira ngo tugende tuganira ku byo tuba tugenda tubona mu mijyi y'iwacu. Navuga ko ari mu mujyi, mu cyaro cy'iwacu. Ese mu cyaro cy'iwacu bimeze gute? Mu cyaro cy'iwacu uba usanga bizihiza Noheli cyane, siko bimeze? Mbo ikikubwira ko Noheli iba yaryoshye cyangwa yabishye, ubundi ubirebera ku bana. Abana baba barimo n'utubombo twa shokora banyunya, udusheke, imbada, uturindazi. Hanyuma none no mu bintu bishya nabonye, ubundi tuzi ko buri Noheli iteka imvura iragwa, imvura iragwa. Uyu munsi rero Noheli isa nk'igiye kurangira uyu mugoroba. Ubundi twe tubara kugeza saa 2 saa 6 z'ijoro. Nta mvura turabona, nta mvura turabona. Ubwo bivuze rero sinzi, ndebye Noheli yashize nkareba niyo turi kubona uyu munsi, ntabwo ibintu bimeze neza. Sinzi impamvu bitameze neza. Wasangaga abana bishimye bafite uducupa bari kunyunya twa shokora, bari kujya twa supadipe, ariko ubu ngubu ubona nyine ntabwo ni abantu nabo kuko ni bake, n'abana ni bake mu muhanda. Urebye n'abana ni bake mu muhanda, urebye nta mbese ubushobozi ku ruhande rumwe mu baturage ni bukeya, ntabwo, kubera ko ubundi ikikubwira ko abana Noheli yabaryoheye baba bafite supadipe banyunya mu ntoki, mu macupa, udushokora bari kunyunyira kimwe. Ariko urebye nk'aka kanya abana dufite, abafite udushokora ni bakeya aka kanya. Udushokora two natwo, ngira ngo urabona mu mujyi nta kigenda, nta kuntu bimeze. Hariho n'umugore uri guseka. Nkawe kuba werekana gutyo ni uko uri gucuruza, ni uko ucuruza, niyo mpamvu bamwe. Hanyuma utu tuboro uri gucuruza ni uduki, ni uduki? Kandi uvuge cyane kugira ngo abakunzi bacu bakumve. Utu tuntu ni uduki, eh? Batwita supadipe, intungamubiri yujuje ibyangombwa. Hanyuma urebye Noheli yashize n'iyo ubu ngubu, urabona ibintu biri kugenda neza se cyangwa byaranze? Biri kugenda neza bya sana. Okay, nkawe kubera ko uri gucuruza uri kubona biri kugenda neza, ariko nawe wenda ni uruhande rumwe ko Hanyuma nk'utu dufaranga uba uri gucuruzamo ahangaha, ucuruza utuntu nk'utu ngutu, udufaranga uba uradukoze iki? Udufaranga se? Udufaranga imbana dukoresha ikindi. Niba aka kantu kavuyeho karangiye, ndagenda ndagura kandi bakagura. Hanyuma udufaranga iyo umaze kurangiza gukora utu tuntu cyangwa se kuducuruza, ubona ubundi nk'utu ngutu ni uwuhe musaruro tuguhereza? Kamwe kagura 50, siko bimeze? Hanyuma se wibuka kubwira abana ko mbere y'uko batunyunya cyangwa batunywa mu mazi, ujya uba wibuka kubibwira? Ibyo byo ndabyibuka. Ngira ngo murabumva rero n'abana baba bagenda batembera mu isatire, iki ni icyaro cy'iwacu, bagenda bavuga ati ngenda gucuruza udushokora, abandi ndi kurya agasheke. Gusa ubona nyine ni ibintu bitameze neza nka Noheli zagiye zitambuka, kuko ubundi Rafiki uba usanga inaha twizihiza cyane cyane Noheli. Okay, Noheli ku ruhande rumwe turayiziriza cyane, ndabizi neza pe, ariko nkurikije n'abantu bakuru uko bimeze ubu uko mbibona ntabwo bishimye neza cyane. Hanyuma Rafiki, mba mbona abandi basaza bakubisemo agakote, bambaye neza cyane nkawe, ni nk'iki uba ukora? Ubu ndi kubona nta ntango washyizemo, ntabwo wigeze ushyiramo agakote. Okay, nkatwe nk'abasitari ntabwo tuba tugiye gusezerana, ubundi nkatwe b'abasitari twiyambara ibyo tubonye. Ariko abantu baba biteze, abantu nk'iyo ukurikirirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga, abantu baba biteze ko buri wese aba ahanze amaso ngo ndareba runaka ikintu wari buze kuba yambaye. Nkawe ni iki? Kuki mba mbona utashizemo agakote kandi ubona abandi basaza bashizemo agakote? Mbo, Ngira ngo urabona nanjye nambaye neza. Oya, nanjye ntabwo nambaye nabi byo kuvuga ngo niki, ntabwo nambaye nabi cyane. Okay, ni ukuvuga ngo impamvu mba nambaye ikote, nkanjye sinyakunda cyane amakote. Nyambara igihe cy'imvura cyangwa cy'imbeho, none aka kanya nta mbeho ihari, nta n'imvura ihari. Ariko washyiramo agashati ugakubita ka karuvati ukakaniga, nta kintu byaba bitwaye. Okay, nabyo ni byiza, ariko hari igihe cyabyo ngiye nyambereza umwanya nk'uko ko maze nibiteguye neza ku isaha, umunota ku munota tugomba kujya mu kazi, niyo mpamvu rero nashobora gucamo ibyo ngibyo. Hano uri kubona abana bari kwirira twa shokora, abantu bari kwirira, uri kumbura buke ari kunyogorera ngo dutahe, ntabwo turatakare, uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo. Okay, ni ukuvuga ngo ngira ngo murabona n'umuhanda wacu w'icyaro n'ubusanzwe murabona ko nta Murabona mu muhanda ni abantu barimo, bitewe n'uko Noheli cyagenze neza. Umuhanda urakonje rwose, Noheli ntabwo byari bisanzwe. Abana, Noheli yabagendekeye gute? Nkamwe murebye Noheli zagiye zishira n'izi ngizi, Noheli yaryoshye, yaryoshye? Ndi kubona bamwe mufite twa shokora, abandi bari kugenda bajya ibisheke. Hanyuma amafaranga mwa mwayakuye hehe? Amafaranga mwa mwayakuye hehe? Hanyuma ubu ngubu namwe rero mugiye kugaragara ku mbuga nkoranyambaga, murabyishimiye se? Tubifurije Noheli nziza no gutangira umwaka neza, sibyo? Yego, murakoze. Bakunzi bacu rero, twongeye kubashimira. Ni ikiganiro gito twari tugize tuganira n'abana bari mu muhanda, n'abantu bakuru barimo bagenda batembera. Gusa abakuru baba bagiye kunywa agacupa kabo, niyo mpamvu uba usanga mu muhanda nyine harimo abana cyane cyane. Uko niko biba bimeze, ni gutya mu cyaro cy'iwacu tuba twizihiza Noheli, biba bitandukanye no mu mujyi cyane. Abo mu mujyi ni mu mujyi, mu cyaro ni mu cyaro. Gusa mu mujyi nta nubwo bajya bizihiza ibintu bigendanye na Noheli, ahubwo bizihiza umwaka. Ubunane. Nuko rero ni muri urwo rwego twagira ngo tugende tuganira n'abakunzi bacu. Twongeye kubashimira rero, amahoro y'Imana nabane namwe, kandi imigisha igomeze kubasesekaraho. Ubwo hari ukuntu babigize gutya nyine. Gusa umwaka musha muhire, abantu bagize gutangira umwaka, tugiye no kuwusoza. Ni ibintu byiza ubona ko tuba tugomba kwishimira, sibyo Rafiki? Niko biba bimeze. Nka Rafiki imyaka yo gupfa ye iri kugera. Oya, ntabwo igihe kitaragera, reka kubabeshya. Murabona Imyaka yawe yo gupfa iri kugenda yisunika. Ntiragera. Urupfu igihe ruzuye umuntu ararwakira. Kuko reka nimba wari ufite 3 ukageza 5, ujye umenya kuri kurusatira. Oya, urupfu se? N'ubu wajya kubona ukabona ruragutwaye cyangwa njyewe Uyu mwaka ruranjyana. uzawusoza? Njyewe ni ukuvuga imyaka yose. Ariko nkanjye zaka urabona mfite itoto, wowe uri kuzanya imipfunya mu maso. None se reka manze Sinzi nkubaze. nimba uzawusoza rwose. Icyo si ikibazo. Mfite impungenge. None nk'uruhinja ko ruba rupfuye, ruba rwishwe n'iki? Urupfu igihe rushakiye ruraza rugatwara ibyo rutwara. Turabibutsa gukanda subscribe rero kugira ngo tujye tukomeza kugirana ibiganiro, tujye tukomeza kubana umunsi ku munsi. Uyu mwaka tugiye kuza, tugiye kubazanira ibishya, amakomedi ameze neza, amafilime aciye mu bwenge, afite amashusho meza kandi arimo inyigisho kabisa. Tubazaniye ibintu bishya. Murakoze, murakarama, amahoro y'Imana nabane namwe, turabakunda cyane. Turabakunda, ciao.